This is the corona. Iyi ni coronavirus. What would happen? Ese bigenda gute iyo wanduye kino cyorezo cya coronavirus? It affect your Ese ni gute kigira ingaruka ku mubiri wawe? Wumva amagambo: ese wakora iki uramutse wanduye kino cyorezo? What are your chances? Ese ufite ayahe mahirwe yo kuba wakirokoka? This. Reka batubwire. And here's what would happen. Ati iki ni cyo kiba iyo umaze kwandura coronavirus. The corona Ubundi iyi coronavirus, Covid. cyangwa se yitwa COVID-19, ikomoka mu nyamaswa zo mu gasozi. The coronavirus Iyi coronavirus ikunze gukwirakwira ahanini binyuze muri twa ducandwe duto duto dusohoka iyo umuntu yitsamuye cyangwa se agakorora. Hanyuma utwo ducandwe iyo tukugezeho, cyangwa se umuntu mwegeranye iyo tukugezeho aguhumekeyeho, can live urandura. Ndetse ngo ishobora kuba coronavirus yaba no ku bintu dukora, aho umuntu yakoze uyanduye, then touch your aho wakoze ukikora nko mu kanwa cyangwa se mu maso no mu mazuru, Get infected. wabasha kwandura cyangwa se wowe ubwawe ukayiyanduza. Happens if you do catch. Ese byagenda gutera wanduye coronavirus iyo umaze kuyandura? There's a Hari amahirwe menshi wouldn't feel anything. ko nta kintu na kimwe ubanza kumva ako kanya iyo ukiyandura. It could take Byibura bishobora gutwara iminsi 2 to 2 weeks. cyangwa se ibyumweru 2 Any symptom- nta kimenyetso na kimwe urabona ko wanduye coronavirus. Living life- Bisobanuye ko ubayeho ubuzima nk'uko wari usanzwe ubayeho. Happen to- Ariko iyo witsamuye cyangwa se ugakorora, There's a possibility haba hari amahirwe knowingly infect. ko ushobora kwanduza abandi bantu utabizi. What happen if you Ese bigenda gute noneho iyo utangiye guhura n'ibimenyetso bigaragaza ko uyirwaye? Well, it'd be a bit different. Ku bantu batandukanye bigenda nabyo biza ibimenyetso mu buryo butandukanye. First- Ariko ubushyuhe bw'umubiri burazamuka. Fight off. Ubwo ni umubiri uri kugerageza kurwanya iyo virusi. Have a fever. Bisobanuye kubanza ukagira umuriro, Shiver. ugatitira, ukabira icyuya. Symptoms might last. Ibimenyetso bishobora kuba byamara nk'iminsi 2. At this point, you Nubibona, home and byaba byiza wifungiranye ahantu hawe wenyine nko mu rugo, let's hope you have some ukaba wenda ufite nk'ibiryo byo kurya kugira ngo udasohoka ukajya mu bantu. being sick. Wakumva nanone urambiwe kwifungirana mu nzu, ukaba wareba nk'udufilime dusobanuye, ni urugero, And when you weren't doing, cyangwa se ugasinzira. Ibyo iyo uri kubikora usinziriye, your body would be working as umubiri wawe uri gukora cyane kugerageza ngo urebe ko wakwivura. think you're in the clear. Ushobora gutekereza ko wakize rero, umeze neza, When the ariko iyo virusi mu bihanga iba iri kwinjiramo nanone rimwe na rimwe. You'd find it difficult to breathe Icyo gihe ngo usanga bikugoye guhumeka. in your Mu lungs. bihaha hatangira kuzamo noneho amatembabuzi atuma ushaka gukorora, guhumeka bikakugora, mu gituza hakakurya. Iyo bikomeje kuba bibi, A chance you'd begin vomiting. haba hari n'amahirwe y'uko utangira kuruka. Ikirenze byose, Incredibly weak. utangira gucika intege, ukumva urananiwe no kugenda bikanga. Ibihaha byawe bishobora kugenda bikarushaho kuremba. Have even exposed Bamwe mu barwayi barwaye coronavirus bagiye barwariramo ibihaha burundu cyangwa se bakageraho n'ibisebe. virus that we don't know yet Ariko haracyari byinshi tutaramenya kuri iyi virusi. as well. Bimwe mu bice nanone by'umubiri bishobora kwandura. Rimwe na rimwe abarwayi bagaragaje ko bamwe muri bo bagiye banarwariraho umwijima. Signs you Ibimenyetso nubibona, the hospital. wakwihutira kujya kwa muganga. You'd be put in Nugera kwa muganga, bazagushyira ahantu ha wenyine mu kato anyone else. kugira ngo utanduze abandi bantu. The doctors Abaganga nabo Cure you. ntabwo bahita bagusezeranya ko bagiye kukuvura ngo uyikire, Coronavirus. kuko urukingo rwa coronavirus duteganya ko byibura tuzarubona nka nyuma y'umwaka. best to help you feel Ariko abaganga byibura bagufasha kumva umeze neza, Lots of- baguha nk'ibinini bigabanya uburibwe, amaserumu n'ibindi bagufasha. might be able to. Umubiri wawe ubwawe ushobora kugera ukabasha kwivura coronavirus. That's only Ariko akenshi ni cya gihe uba usanzwe uri na muzima mu mubiri wawe, nta kindi kibazo wari ufite, coronavirus utararwara coronavirus. failure and then death. Ariko iyo usanzwe wari umuntu n'ubundi mu mubiri utameze neza, hari igihe coronavirus yatuma unapfa. Health issues Ariko nanone hari abarwayi baba basanzwe barwaye nka kanseri cyangwa diyabete. Dying. Iyo urwaye coronavirus, hari amahirwe menshi y'uko ushobora kuhita upfa. Happen to catch the coronavirus. Ese rero bigenda gute iyo urwaye coronavirus? Ntabwo bisobanuye ko ugiye kuhita upfa. Watch out Icyo ukwiye gukora ni ukwicunga kugira ngo utanduze abandi bantu, includes the cyane cyane nk'abantu bari mu zabukuru Previous health- cyangwa se abandi bantu bari basanzwe bifitiye ubundi burwayi mu mubiri. sick and survive with. Ni benshi bagiye barwara coronavirus bakayirokoka nta n'ikindi kintu cyabaye. Could you prevent something like Ni gute ikintu nk'iki ngiki rero wagikumira kugira ngo ubundi utandura? Wash your hands? Ni ibintu byoroshye: oga ibiganza byawe buri kanya. Ushobora kubona ari ibintu byoroshye, ariko nibwo buryo bwa mbere bwo kwirinda coronavirus. And if you can't find a sink, Nimba utabona ahantu ukaraba, You can't- shaka nanone hand sanitizer, but it'll have to have a high alcohol ariko urebe yayindi ifite alcohol iri kuri pourcentage yo hejuru yagufasha kwica mikorobe. to be conscious of how you spread your germs. Ndetse witondere uburyo ki ukwirakwizamo aho ukora. Like Rimwe na rimwe nko gukora ahantu ubonye ukaza wikora mu kanwa, wari uri kumwe n'abantu mu mamodoka ukaza, cyangwa mu bantu benshi ukaza wikora mu bice by'isura Research utarakaraba intoki. is actively changing. Ubushakashatsi bugaragaza ko coronavirus ikomeza kugenda ihindagurika, bikavanga abaganga nanone, kuko ni byinshi bagenda bayibonaho bishyashya batari bazi. What would happen if Ese reka twibaze, byagenda gute isi yose yanduye coronavirus? Mbega hakaza icyorezo, isi yose ikandura? Byagenda gute? Reka ibyo tubibikire agasobanuye k'ubutaha, ubwo tuzaba turi kureba byagenda gute nk'isi yose iramutse yanduye coronavirus. Ariko Imana ibiturinde, ni ibintu byoroshye. Mukomeze kwirinda mukurikiza izo nama nababwiraga. Yari Rocky nk'ibisanzwe, abamuzi ntibamugereranya, abamumenye ntibamushidikanyaho. Ciao ciao. This.